Ariko ngiye kuvuga ibyo Uwiteka yankoreye. Uwiteka Imana yankuyeho umusaraba, mbese mvuge ko ari umusozi, mvuge ko ari umusozi nari nikoreye, nari ndawikoreye imyaka 7. Bene data, nasenga nkasenga Imana ikicecekera, nkasenga nkasenga Imana ikicecekera, ariko uyu munsi Imana yankuyemo umuzigo, yankuye ko umuzigo nari nikoreye. Mwene data, urashobora kuba uri mu kigeragezo ukaba ukimazemwo igihe kininiya. Mwene data, ntucike intege, bandanya usenga kandi wizera, bandanya usenga. Urashobora kuba usenga Imana ntikuvugishe, ntivuge. Urashobora kuba usenga ukanarira, ukarindira ko Imana yanagusanga no mu nzozi, bazi ngo ikuvugishirize mu nzozi bikanga. Ndakubwiza ukuri, Imana irakemura ibibazo byacu itanavuze, ukabona ikemuye gusa ikwishyuye. Nuhumure wowe uri mu kigeragezo, nukomere. Bene data, narasenze Uwiteka, narasenze Imana ngo ndebe basi ko yaza mu nzozi ngo imvugishe, basi ndote, basi ikijanye n'ibyo ndiko ndasengera. Ndabura. Ico nakoze, naciye ndakikura muri ngewe, ndakikura no mu vyiyumviro, ndagishira inyuma y'umutima wanjye n'ivyumviro byanjye n'umutwe wanjye, kugira ngo ntikintere stress, kugira ngo ntikingwaze ngo mpave insara. Reka ndababwire, iyo ibibazo tuvyishizemwo tukabireka bikatugumamwo, hari igihe n'amasengesho yacu dusenga atagera ku Mana, kubera ko uba wimuye Imana muri wewe, uba washizemwo ibibazo byawe. Ariko ndakubwire, gerageza ufate ibibazo byawe ubikure muri wewe, ubivane muri wewe, ubishire inyuma, hanyuma usenge, usenge Imana kandi ukiranukiye Imana kandi wizeye, wizeye Uwiteka Imana arumva gusenga. Urashobora kuba usenga ukanisonzesha ukaniyiriza, usengera ca kintu wikoreye, hanyuma wasinzira nturote cyangwa se ntiwumve ijwi ry'Imana. Ariko ndakubwire, ntiwiyumvire ko amasengesho yawe Imana itayumva. Ndakubwije ukuri ko amasengesho yawe Imana irayumva, irayumva, irayumva pe. Gusa niwizere Kristo, izere Imana, izere Imana. Reka ndababwire, narahura n'ibibazo nkasenga Imana ikabinkuraho, nagwara nkasenga ako kanya Imana ikabinkuraho, nabaza Imana ikansanga mu nzozi, mbese igatuma umwuka wera akansanga mu nzozi akanganiriza, nkabona biriya nasengeye biransanze mu nzozi. Ariko uwo musozi nari nikoreye narawusengeye, ndasenga wapi, nta nijwi, nta no kurota. Ariko mwene data, inzira z'Imana zirenga igihumbi. Wewe uri muranyumviriza, uri mu bibazo, uri mu bigeragezo, niba ubona hari ibyo wakoze byananiranye, ndakubwije ukuri, tuza, senga, izere, irashoboye. Irashoboye, ntabwo inaniwe. Ndakubwije ukuri, Imana irashobora kwicecekera kandi yakumvishije, ntikuvugishe kandi yakumvishije, igaceceka, ukarira, ukikumbagaza, ugafata amasengesho y'iminsi 3, y'iminsi 7, igaceceka, igaceceka. Ariko burya iyo icecetse izavuga izanye inyishu, izavuga izanye inyishu, cyangwa se ntivuge, ahubwo ikazana inyishu. Ngewe ntabwo yavuze, ahubwo nabonye inyishu. Imana yankuyeho umutwaro nari nikoreye. Imana we, umutwaro nari nikoreye imyaka 7 yose, nikoreye uwo mutwaro, umutwaro wari undemereye. Mwene data, nuhumure, tuza, tuza, ibyo ngibyo wikoreye, nuhumure, Imana igiye kuzabigukuraho, kuko nanjye Imana yakinkuyeho, yakinkuyeho. Ndashima Imana, ndahaye Imana amashi, ndayihaye amashi, ndayihaye amashi, ndayihaye amashi. Imana ntihabwe icyubahiro, Imana ntihabwe icyubahiro. Mwene data, nuhumure. Hari ibyo wakoze ukabona ntibigenda neza, hari ibyo wakoze ukabona nta nubwo mbese byanze, hari ibyo wasengeye Imana ikicecekera. Burya nubwo yacecetse iriko irumva amasengesho yawe. Urashobora kuba ufite amadeni akuremereye, urashobora kuba ufite ubukene warabuze akazi, urashobora kuba ufite indwara imaze igihe kirekire, ariko ndakubwire mwene data, kiranukira Imana usenge. Niba Imana itakuvugisha, izaza izanye inyishu kandi uzanezerwa. Nturambirwe, nturambirwe. Ngewe naratangaye ejo bundi, narabonye mesaje mu nzozi, imesaje imbwira ko hari indwara Imana yankijije, indwara nari ndwaye ngewe ntabizi, nayigendana ntabizi, ariko Imana iraza mu nzozi inyandikira mesaje, ndayisoma, imbwira ko ari indwara yankijije. Niwumve, n'ibyo tutazi ko dufite Imana ibidukuraho tutabisabye. Ibibazo tugendana Imana irabikuraho tutanabisengeye. Ariko niba ufite ikigeragezo kikumazeho igihe, kandi icyo kigeragezo akaba ari cyo uguma usengera, ni ukuri shishikara usenga, kiranukira Imana, izera Imana, Imana izakigukuraho mwene data mukundwa. Ikindi ndaguhanure, ntushire ibyo bibazo byawe muri wewe, reka kubishyira muri wewe, kuko niwabishyira muri wewe ni hahandi utazasinzira, kurya bikunanire, ugire kuratambuka mu muhanda, ugende uri kure ku buryo n'imodoka ibishaka ubungake bakugonge kubera ibibazo. Ibyo ngibyo udashoboye birekere Kristo, byikuremo, ubivane muri wewe, ubishyire inyuma y'umutima wawe, ubishyire inyuma y'ibyiyumviro byawe, ureke Kristo agume muri wewe kandi akore akazi yisanzuye muri wewe, ata bintu bimuvyiga, ata bintu biriko biramugora muri wewe, umureke akore, kuko niwabireka bikakugumamwo, umwanya wo gusenga ntufite, uzaronka umwanya wo kwiyumvira ibyo bibazo, usenga amasengesho acikire hagati, cyangwa se usanga uriko uracumura, uriko uravuga amagambo mabi, witotombera Imana. Mwene data, kwitotombera Imana ntaco bizakumarira, ntaco bizakumarira. Kiranuka. Usenge, ndakubwije ukuri, niwayifata ukabisohora, amasengesho yawe uzayasenga ata kibazo ufite muri wewe, agende direct no ku Mana ata kibazo kikurega, mbese ata ngorane ufite muri wewe. Ni ukuri Imana izagutabara. Ntucike intege, ntucike intege. Hariho ibintu Imana inkorera, ni ukuri, ntabisengeye. Hari indwara Imana inkiza ntazisengeye, nkabimenyera mu nzozi, nkabimenyera mu nzozi. Bene Data, kiranukira Imana, kiranukira Imana, uguma usenga. Imana ntabwo yakwibagiye kandi ntabwo yaguhebye. Ni ukuri Imana iragufite. Haleluya! Imana iragufite, Imana iragufite pe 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 pe. Reka kurira, ahubwo senga, wizere. Ndabisubiremo: ibibazo ufite ntukabyinjize muri wewe, kuko ntabwo wabishobora. Bisohore bikuvemwo kugira ngo uronke umwanya wo gusenga utuje, kuko nutabyikuramwo uzagwara ya ngwara bita ngo ni stress. Imana ntihabwe icyubahiro. Ni ukuri yankuyeho ikintu cyari kinkomereye, cyari gikomeye imyaka 7. Ni ukuri izina ry'Uwiteka ntishigwe hejuru. Ndashima Imana aho iri mu ijuru, ntihabwe icyubahiro. Nta kinanira Imana. Urashobora kuba uri kuranyura mu nzira z'iwawe cyangwa se mu nzira zawe, ariko wewe utashobora kubyikuraho, nugerageze urekere Imana, ahubwo usenge, ukiranukire Imana kandi wizere ko izakigukuraho. Amena. Wizere ko izakigukuraho, Imana izakigukuraho. Ubwo n'ubuhamya bwanjye, ni ukuri, kandi no kukubwira ko nawe ibyo wikoreye, ibibazo byawe, ni ukuri Imana izabikuraho, kandi ndarahiye, ni ukuri Imana izabigukuraho. Kiranukira Imana, ugerageze wikuremo ibyo bibazo, ubishyire hariya, usenge Imana utuje, ata bintu biriko birakugora. Uhe umwanya Imana ikore, ikore. Haleluya! Imana izakwishura. Yesu Kristo nabaha umugisha. Ndabakunda, bye bye.